bijyana n'iki iby'umubiri bijyana na kamera yo kwiyemera iby'umubiri bijyana na kamera yo kwirata iby'umubiri bijyana na kamera yo kuticisha bugufi iby'umubiri bijyana na kamera yo kumva ko wamenye uri ku rwego mbese iby'umubiri bigendana no kugaragara no kwiyemera haleluya ariko iby'umwuka bijyana no guca bugufi iby'umwuka bifata ibyo bikabikubita hasi n'ubu kiriho nkawe ahubwo ukabaho ku bwa Kristo Yesu nashimwe cyane nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Nejejwe n'Imana kubw'uyu mwanya mwiza Imana iduhaye kandi kongera kuganira ku ijambo ry'Imana nkuko bisanzwe muri kumwe n'umuvuga butumwa Mutesi Sara. Reka dushime Imana tuganire. Data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, icyubahiro umwami Imana yacu ndagushimye kandi ndaguhimbaje data mwiza ngushimiye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye nyiringabo Imana ikomeye kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe data mwiza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwami Imana ndagusabye ngo ijambo tujye kuganira n'abazarikurikira n'abavandimwe bazarikurikira na bene data na buri wese uzaryumva. Ndagusabye mwami Imana ngo ijambo riherekezwe n'imbaraga ya Mwuka Wera kurisobanura mwami Imana kurimenyekanisha nyiringabo Imana gutuma mwami Imana ubwoko bwawe bushaka kumva no gusobanukirwa icyo uvugana nabo nyiringabo Imana kandi ribe rifite imbaraga zo guhindura ribe rifite imbaraga zo gukiza ribe rifite imbaraga zo kubohora mu buryo bwose Kristo wera w'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nabarije ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro mpinduke nk'iyi mikoro mfashanya guhoraho ubundi nawe urangururire mu kanwa kanjye nyiringabo Imana ubwire ubwoko bwawe uganirize ubwoko bwawe ibyabagirira umumaro kandi mwami Imana Isirayeli ibyabakomereza kuba mu bwami ibyabakomereza kugendera mu mugambi wawe no mu bushake bwawe nyiringabo Imana ikomeye kugira ngo bazaragwe ubwami mwizina rya Yesu ndogo imigambi yose y'umwanzi satani no gukora kose kw'imbaraga z'umwijima imyuka yose irogo ijambo imyuka yose ituma basobanukirwa ukundi mwizina rya Yesu nikurweho mwizina rya Yesu maze umwuka wawe wera abari ushorera ijambo ryawe kugira ngo risobanure uko bikwiriye kandi aryumvikanishe uko bikwiriye kugira ngo rigire umumaro wo gushikiza wo kuhindura wo gutunganya. Urakoze rero turagushimye icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Amen. Yesu nahimbazwe cyane. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Turi ku ijambo rivuga ngo kumenya Kristo Yesu. Kumenya Kristo Yesu. Turaza kureba buryo ki tumenya Kristo Yesu. Buryo ki tubasha gusobanukirwa niba twaramumenye. Yesu nahimbazwe cyane. Turasoma mu gitabo cy'Abafilipi ni ibice bitatu. Pawulo yandikira abanyefilipi ababwira uburyo bakwiriye uhereye ku murongo wa mbere arababwira ngo ibisigaye bene data mwishimire mu mwami Yesu. Kubandikira ibyo ni ingenzi. Kubandikira ni ingenzi. Ibisigaye bene data mwishimire mu mwami Yesu. Kubandikira ibyo ni ingenzi. Kubandikira ubundi ntibindambira. Arababwira ngo kubandikira ubundi ntibindambira kandi namwe mubigirira namwe bibagirira akamaro ubundi namwe kandi namwe ubundi kandi namwe bibagirira akamaro. Umurongo wa gatatu ugaragaza ko icyo gihe hariho abigisha bigisha ariko banyuranyije n'ijambo ry'ukuri ry'ubutumwa bwiza bwa Kristo. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Bigishaga ibijyanye na kamere n'imico yabo ndetse n'ibijyanye n'idini ryabo cyangwa amategeko yabo.
Imana yacu nihimbazwe cyane. Umurongo wa gatatu Pawulo yabavuzeho ibintu bikomeye, aravuga aba abita izina rikomeye wakumva ko riteye ubwo. Aravuga ngo mwirinde zambwa, mwirinde inkozi z'ibibi, mwirinde n'abakebwe gukeba kubi. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Aba bantu birataga iby'umubiri kurusha kwirata ibijyanye n'iby'umwuka, ibijyanye n'ijambo ry'Imana riganisha ku kumenya Kristo, riganishije kugakiza. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Ngo birataga iki? Ngo birataga ibyo gukebwa yari imigenzo y'Abayuda. Birataga gukebwa, birataga kuba ari Abayuda, birataga bajyaga barya ari uko baja bitsinoki mu mazi, batoranyaga ibyo kurya, bagiraga ibintu byinshi, nyamara bakabyirata kandi bakanabyigisha kugira ngo abantu bagire gute babikurikize. Ibi rero nibyo Pawulo yavugaga, avuga ati abo bantu mubirinde, kuko ibyo bigisha, ibyo banirata, bakebwe gukebwa kubi. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Arababwira ariko umurongo wa kane, arababwira ngo umurongo wa gatatu nari narawurangiza, aravuga ngo kuko twebwe turi abakebwe. Umurongo wa gatatu, umurongo wa kabiri ni uvuga ngo mwirinde zambwa, mwirinde inkozi z'ibibi, mwirinde n'abakebwe gukeba kubi. Umurongo wa gatatu aravuga ngo kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza abasenga mu buryo bw'umwuka w'Imana. Ntitwishimi mu buryo bw'umwuka w'Imana, tukishimira muri Kristo Yesu. Ntitwiringira iby'umubiri, nubwo jyeweho nabasha kubyiringira. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ibi bintu Pawulo yabihozemo, ibi bintu Pawulo yirataga gukebwa, ibi bintu Pawulo yirataga ko ari umwisirayeli, ibi bintu Pawulo yirataga ko ari umuheburayo, ibi bintu Pawulo yirataga ko mu by'amategeko rwose ayagenderamo neza, akirata no gukiranuka kuzanwa n'amategeko, akavuga ngo muri ibyo nari iki? Nari inyangamugayo. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Amina. Haleluya. Ariko ibyo byose iyo tugeze hano arabisobanura nibyo birataga ku murongo wa gatanu, aravuga ngo dore ku murongo wa gatandatu wa gatanu aravuga ngo dore nakebwe ku munsi wa munani. Bivuga ngo we yakebwe mu gihe cyari cyo, ngo nakebwe ku munsi wa munani, kandi uwo mu kandi ndi uwo mu bwoko bw'Abisirayeli, ndi uwo mu muryango wa Benyamini, ndi umuheburayo w'abaheburayo, ndi umufarisayo ku by'amategeko, ku by'ishyaka narenganyaga itorero, ku byo gukiranuka kuzanwa n'amategeko nari inyangamugayo. Ni ukuvuga ngo ibyo byose abo bene wabo nibyo bajyaga birata. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Nibyo bagiraga gute? Iyo bajyaga biratamo. Ariko Pawulo akavuga ati bo bagize gute? Bakebwe gukebwa kubi, ariko twebwe twakebwe gukebwa kwiza. Yesu nahimbazwe cyane. Kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza, abasenga mu buryo bw'umwuka w'Imana. Yesu nashimwe cyane. Ngo tukishimira muri Kristo Yesu. Ntitwiringira iby'umubiri. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Iby'umubiri bijyana n'iki? Iby'umubiri bijyana na kamera yo kwiyemera. Iby'umubiri bijyana na kamera yo kwirata. Iby'umubiri bijyana na kamera yo kuticisha bugufi. Iby'umubiri bijyana na kamera yo kumva ko wamenye uri ku rwego. Mbese iby'umubiri bigendana no kugaragara no kwiyemera. Haleluya. Ariko iby'umwuka bijyana no guca bugufi. Iby'umwuka bifata ibyo bikabikubita hasi. Ntubu kiriho nkawe, ahubwo ukabaho ku bwa Kristo. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Hanyuma rero ku murongo wa karindwi niho Pawulo noneho avuga ibiryo, akavuga ngo inyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero, butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu, ku bw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo.
Yesu nashimwe cyane. Hallelujah. Ngo kubwo ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo. Yesu nashimwe cyane. Ubu bumenyi Paul avuga ntabwo ari ubumenyi busanzwe. Yesu nahimbazwe. Ntabwo ari ubumenyi busanzwe. Ubumenyi busanzwe bavana mu mashuri, bavana no mu bindi bajyamo. Bwari ubumenyi burenze ubusanzwe, bwari ubumenyi bw'inararibonye, ubumenyi umenya bukaguhindura. Imana yacu nihimbazwe cyane. Ubumenyi umenya bukaguhindura, bukagukura uwo wariwe bukakugira undi. Imana ihimbazwe cyane. Ubwo rero nibwo tumenya kuri Kristo. Ndagira ngo nkubwire wowe nkurikira cyangwa se uzankurikira. Ndagira nkubwire ngo niba waramenye Kristo, ariko ubumenyi wamenye kuri Kristo ntibuguhindure, Kristo ntawe wamenye. Yesu nashimwe cyane. Hallelujah. Kristo wamenye ntaguhindure ngo agukure mu busambanyi ukabugisambana kandi witwa ko wamenye Kristo, Kristo ntawe wamenye. Yesu nahimbazwe cyane. Mu bundi buryo Kristo utaragu uhombeje ntawuzi. Kristo wamenye agomba kuguhombya ibyarindamu yawe, ibyo wiratanaga, ibyo wagenderagamo, ibyo bari bakuziho. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Yesu nahimbazwe. Kristo wamenye utarahinduye ururimi rwawe, n'ubu ukabukibeshya, n'ubu ukabukiriganya, n'ubu ukabukirindyarya. Ndagira ngo mvuge ngo Kristo ntawe wamenye. Kristo kumumenya kwacu, ubumenyi tumenye Kristo, kuri Kristo n'ubumenyi buduhindura. Yesu nahimbazwe cyane. N'ubumenyi buduhindura bukadukura hehe muri za kamere za kera. Hano tujye mu Bakolosayi Abakolosayi kabiri umurongo wa cumi na rimwe. Abakolosayi kabiri umurongo wa cumi na rimwe aratubwira ngo muri we ni namo mwakebewe gukebwa kutari ukw'intoki, ahubwo ni ugukebwa kuva kuri Kristo, ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere. Ndasubiramo uyu murongo ngo mwumve neza. Muri we ni namo mwakebewe gukebwa kutari ukw'intoki, ahubwo ni ugukebwa kuva kuri Kristo, ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Babandi birataga gukebwa k'umubiri. Yesu nahimbazwe cyane. Ariko ubumenyi Paulo yamenye bwarenze gukebwa k'umubiri, bugera ku gukebwa kw'ikiyemwe. Haleluya. Gukebwa mu buryo bw'umwuka, gukebwa muri za kamere z'umubiri. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Aravuga ngo muri we ni namwo mwakebewe gukebwa kutari ukw'intoki. Ukw'intoki ni ugukeba k'umubiri, ngo ahubwo ni ugukebwa kuva kuri Kristo, ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Uku gukebwa ngo kuva kuri Kristo ntabwo ari kwa kundi bakebesha intoki. Uko gukebwa tumenya, tukamenya Kristo, tugakebwa uku gukebwa ni ukuva kuri Kristo, ngo ariko kukutwambura ibyaha bya kamere y'umubiri. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Amina. Haleluya. Ndongera ngo usubiriramo nkubwire ngo ubumenyi wamenye kuri Kristo butaguhinduye, ntawe wamenye, ntabwo wasobanukiwe. Ubumenyi tumenya kuri Kristo ni ubumenyi buduhindura. Yesu nashimwe cyane. Ubundi buryo buraduformata, nk'uko telefoni yawe yaba yuzuye cyangwa computer yawe, warangiza ukabona nta kintu washyiraho, ukagenda ukayiformata byose bakabimaramo, ugashyiramo ibiki? Ibishyashya. Yesu nahimbazwe cyane. Kristo nuko adukuramo ibya kera, ibya kamere zacu, iby'imigendere yacu, ibyo kudakizwa kwacu, iby'ubugome n'uburyarya, iby'ishyari n'urwangano, byose akadukeba gukeba kwiza. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Akaduhindura tukaba abantu bashya. Hano Paulo ahamye ibi, agomba kuba yarasubiraga mu byakozwe n'intumwa ibice icyenda uhereye ku murongo wa gatatu. Hahandi Paulo yarenganyije intumwa. Paulo yahagarikiye bica Stefano.
Yesu nahimbazwe cyane kandi ngubwo yabaga afite ishyaka ry'amategeko yabaga afite ishyaka ry'idini yabaga yiyemera yari umuyuda yari umwisirayeli yari imihango yose yarayishyikije ariko ngo kandi yumvaga ari mukuri ariko ngo igihe kimwe ngo afite urwandiko yahawe n'abatambyi bwo kujya gufata abari Damasiko ngo ababohe abandi bashira abatambyi ngo aho ngaho umucyugira gute umucyo wa Kristo uramutu tungura Yesu nahimbazwe cyane haleluya ngo umucyo mutungura uvuya mu ijuru ngo maze yikubita hasi ngo yikubise hasi ngo yumve ijwi rimubwira ngo Sauli Sauli ngo ndenganyirize iki arangije arabaza ngo urinde mwami nawe aramwisobanurira aramumenya aramubwira ngo nige Kristo urenganya Yesu nahimbazwe cyane haleluya nyamara ngo abo bari kumwe bari bahagaze ijwi bararyumvisha ariko ntibigeze babona uvuga umuntu wariwe Yesu nahimbazwe nuko ngo Paul agiye guhaguruka asanga ntakibona ariko Kristo muhumurongo ngenderwaho ahari buje nibyo azakora nuri bumugera arabimuhishurira amaze kubimuhishurira asanga n'umugabo witwa Ananiya umwigisha umwigishwa nawe aramuhishurira aramubwira ati jya mu nzu y'uwitwa Yuda uyu munsi niho hari uwitwa Paulo Sauli nihari Ananiya aramubwira ati nange uwo muntu naramwumvishije yarenganyije intore zawe yarenganyije abanyetorero yarabafunze abandi yarabahagarikiye barabica ndamuzi ndaramwumvishije aramubwira ati nubu afite inzandiko zo kuza gufunga bari hano ndetse no kubashira abatambyi urumva yarafite support inyuma y'abatambyi yarashyigikiwe Paulo yarafite icyubahiro yari yemewe ariko Kristo yahuye nawe yamuhombe ibyarindamuye Yesu nahimbazwe cyane haleluya nuko Yesu aramubwira abwira Ananiya aramubwira to yagenda uyu munsi ntabwo akiri wa wundi ahubwo uyu munsi ni igikoresho cyanjye uyu munsi ni igikoresho cyanjye uyu munsi namutoranyije kugira ngo agire gute azankorere genda genda umusengera genda umurambike ibiganza genda umusengera aho genda nawe nzamwereka ibyo azababazwa bamuhora izina ryanjye Yesu nahimbazwe cyane haleluya aho Sauli yahuriye na Kristo aho ngaho akamubwira tundenganyiriza iki undi akabaza turinde undi akamusobanurira uwari we amaze kumumenya yagize gute uwo mwanya yaramuhinduye Yesu nashimwe cyane ese kumenya wamenye Kristo kukumari iki kumenya wamenye Kristo korimo kuraguhindura Kristo wamenye yaraguhinduye cyangwa uvuga ko wamenye Kristo kandi ugisambana kandi uvuga ko wamenye Kristo ese waramumenye ubwo ubumenyi wamenye kuri Kristo ntibukubuze kubeshya waramumenye ubumenyi wamenye kuri Kristo ntibukubuze kuriganya waramumenye ubumenyi wamenye kuri Kristo ntibukubuze kugambanira mwene so ese Kristo waramumenye Paulo akomeza ahamya uko ashaka kumenya nde kumenya Kristo akavuga ngo urumva biriya byose byo kwirata urebye no mu Baroma naho afite icyo havuga ku bice bibiri umurongo wa 28 n'umurongo wa 29 naho haratubwira ngo kuko ugaragara ko ari umuyuda atari we muyuda nyakuri kandi gukebwa kugaragara ko ku mubiri atari ko gukebwa nyakuri ahubwo umuyuda wo mu mutima niwe muyuda kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uko mubiri niko gukebwa nyakuri umeze atyo ntashimwa n'abantu ahubwo ashimwa n'Imana Yesu nahimbazwe cyane haleluya amina haleluya arahamya akavuga ngo gukebwa ko ku mubiri siko gukebwa nyakuri ahubwo gukebwa ko mu mutima Yesu nahimbazwe cyane aravuga ngo uko niko gukebwa nyakuri aravuga ngo umuyuda w'inyuma siwe muyuda nyakuri ahubwo umuyuda nyawe niwo mu mutima bivuze ngo uburokore bwawe bw'inyuma bwo kugaragaza kwera kw'inyuma ntabwo ari bwo burokore ahubwo uburokore ni uburi mu mutima
mutima wawe kandi buzagaragazwa n'imbuto zigaragara inyuma kandi ngo bene abo kenshi ntibajya bashimwa n'abantu ariko bashimwa n'Imana Yesu nahimbazwe cyane bashima n'Imana ibabona Imani ihabwa icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Pawulo rero akomeza avuga uburyo akeneye gusobanukirwa Kristo. Yesu nahimbazwe cyane. Ku murongo waho wa 10 mu Bafilipi umurongo wa 10 aravuga ngo kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kujya nshushanywa no gupfa kwe. Amumenye ni imbaraga Yesu nahimbazwe cyane haleluya mumenye ni imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro nawe ni ukuvuga ngo Paulo yari yiyemeje kugera ikirenge mu cya Kristo kumenya Kristo ni ukugera ikirenge mu cya Kristo n'ugusa nawe kwigana Kristo Yesu nahimbazwe cyane haleluya haleluya mu bundi buryo kumenya Kristo ni uguhinduka ukagira imico y'abakristo ukagira ingeso z'umukristo ukagira imyifatire y'umukristo ukagira imyumvire y'umukristo ukagira imigendere y'umukristo ugaharanira kwera imbuto zikwiriye abakristo Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Haleluya. Guhinduka no kwemera guhomba. Mu bundi buryo mfashe iyi mikoro. Iyi mikoro nyifashe naka kantu mfashe mu ntoki uzanye ibindi kumfumbatisha ntaho jaja ntaho byacye nabyakirira he biransaba kugira gute guhomba ibi nari mfite mu ntoki nkabirekura kugira ngo mbashe gusingira ibindi ntari mfite Yesu nahimbazwe cyane haleluya kumenya Kristo nuko twemera guhomba ibyo ducigatiye homba ibinyoma byawe homba ishyari ryawe homba urwangano rwawe homba ubusambanyi bwawe homba ubusinzi bwawe homba bya bindi wakire Kristo uhinduke utungane ugendere imbere ye nkuko bikwiriye Yesu nashimwe. Haleluya. Amina haleluya. Naho nutemera guhomba. Paulo yavuze ngo nahombye byose ibyarindamu yanjye ariko kugira ngo ndonke ubutunge menye ubutunzi butagira akagero mburonke buri muri Kristo Yesu. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Amina haleluya. Utaremera guhomba ntacyo uzabona Kristo. Tugomba kwemera kugira ibyo duhomba. Tugomba kwemera kugira ibyo turekura kugira ngo tubashe kumenya Kristo kandi dutunge gukiranuka kwe muri twe Imana ihimbazwe cyane Yesu nashimwe cyane iyo turebye hano muri Luka ibice 19 iyo turebye muri Luka ibice 19 iyi nkuru tubwira ku mugabo witwa Zakayo Yesu nashimwe cyane haleluya haravuga ngo Yesu agera i Yeriko arahanyura nuko hariho umuntu witwaga Zakayo yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi umurongo wa 3 ngo ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi Yesu nashimwe cyane haleluya hano hatubwiye ngo iki haratubwiye ngo iki ngo yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi Yesu nahimbazwe cyane haleluya hatubwiye umugabo inkuru yitwa ivuga kuri Zakayo Bibiliya yatubwiye ngo uyu mugabo yari umukoresha w'ikoro mukuru bivuze ngo yari umunyacyubahiro muri ako kazi ke iyo bavuze mukuru bivuze ko ari umunyacyubahiro Yesu nashimwe cyane kandi ngo umutunzi Yesu nahimbazwe yari umunyacyubahiro yari umutunzi yari mukuru Imana ihabwa icyubahiro haleluya haleluya ngo ariko ashaka kugira gute ngo ashaka kureba Yesu ngo agire gute ngo amumenye agire gute amumenye
Imani shimwe cyane. Iyo ushaka kumenya Yesu, wemera kugira ibyo usiga kugira ngo usingire ibiri muri Kristo. Imana yacu nishimwe cyane. Zakayo rero ikindi ngo abantu bari benshi kandi ngo yari mugufi, Yesu nahimbazwe cyane. Atabasha kubonera Yesu muri abo bantu. Imana yacu nishimwe. Ariko wibuke ko afite ijambo rivuze ngo yari umukuru, yari umukoresha w'ikoro mukuru. Bivuze ngo ni umunyacyubahiro kandi w'umutunzi. Yesu nashimwe cyane. Iyo aza kureba ku bukuru bwe, akareba ku cyubahiro cye, akareba no ku butunzi bwe, yari kuvuga ati ya, ntabwo ndi bubyigane n'aba bantu bataza kunsuzugura, ntibampa agaciro. Ariko kuko hari icyo yashakaga kugeraho, yemeye guhomba kwa kuba mukuru kwe, cya cyubahiro cye, yemera guhomba n'ubutunzi bwe, n'uri bumubone akamugaya. Zakayo agira ati ngo abyigana mu bantu, ngo ariruka. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ngo agira gute ngo ariruka abatanga imbere ngo yurira igiti cyiki cy'umuvumu ajya hejuru mu giti, kuko uburebure bwe ntibwamwemereraga kubona Kristo mu bantu. Ariko ngo yurira igiti ahirimbanira kugira ngo amenye Kristo, amubone kandi amumenye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Ntiyitaye ku bukuru bwe mu bukoresha bw'ikoro, ntiyitaye ku butunzi bwe, ntiyitaye ku cyubahiro yari afite, arangije agishyira hasi, ariko aharanira kubona Kristo kandi ngo amumenye. Imana yacu nihimbazwe. Nari nkubwire ngo kumenya Kristo biragusaba kugira ibyo uhomba kugira ngo umugereho, kugira ngo umumenye, kugira ngo umusobanukirwe, kugira ngo uronke ubutunzi butagira akagero buri muri we. Ariko gukiranuka kwe kuzaba muri wowe, kukagendera muri wowe, kugahindura ubuzima bwawe bugasa n'ubw'uwa Kristo nyine. Imana ihimbazwe cyane. Kristo ajya amenya abamushaka, Kristo ajya amenya abamuhirimbanira, Kristo ajya amenya abamufitiye inyota, Kristo ajya amenya abifuza guhomba ibyabo kugira ngo bamwakire. Ngo nuko Kristo ageze, ntawamubwiye ngo Zakayo yirutse, ntawamubwiye ngo byagenze gute, ariko ngo ageze munsi ya cya giti cy'umuvumu, arangije ngo arararama, aramubwira ngo Zakayo ururuka vuba, kuko uyu munsi ndarari wawe. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Amina. Haleluya. Ngo Zakayo yururuka vuba yihuse. Yesu nashimwe cyane. Ngo yururuka vuba yihuse. Ngo ajyana na Kristo iwe. Ajyana na Yesu iwe. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nuko abandi ngo batangira kuvuga ngo ariko buriya Yesu azi uwo bari kumwe. Yesu azi ko bimeze. Azi umuntu bari kumwe. Ni umujura. Ni umwambuzi. Yarariganije. Nubwo afite icyubahiro ariko yarariganije. Yarabikoze ariko yemeye kugira gute guhomba ibyo kugira ngo agire gute atunge Kristo. Uwo munsi Zakayo yari yemeye guhomba ibyamwitishaga izina yari afite. Yesu nashimwe. Uzi Zakayo amaze kwakira Yesu iwe, amaze kumwakira muri we, yamubwiye ngo iki? Yamubwiye ngo mwigisha. Aramubwira ngo abo nambuye njye kubariha inshuro enye, njye kubariha. Yemera, aremera, aremera, ahomba bya bindi byose byari ndamuye, byari ibyo kwirata, byari ibyo kuba umunyacyubahiro, byari ibyo kuba mukuru. Arangije abikubita hasi, aravuga ati abo nambuye njye kubariha. Kane, aramubwira ati kandi naba akene ngiye gufata imigabane yanjye ngire gute mbahe. Ndagira nkubwire ngo Kristo, niba Kristo wamenye ntabyo araguhombya, ntawuramenya. Emera ugire ibyo uhomba kugira ngo umenye Kristo, kandi ubumenyi buhambaye tumenya Kristo n'ubumenyi tumumenyaho bukaduhindura, bukaduhindura tugasa n'aba Kristo, tukagenda nk'aba Kristo, tukera imbuto zikwiriye abihanye. Ubwo nibwo bumenyi nyakuri, nibwo nkwifuriza kugira ngo umenye ubumenye kuri Kristo buguhindure mwene data. Ariko ni ukuri, za ngeso zose ziranga abapagani niba uzifite kandi witwa kuri umukristo, Kristo ntawe wamenye, Kristo ntawe uri mu buzima bwawe. Uramuvuga ku munwa ariko ntabwo ari mu buzima bwawe. Kristo naba mu buzima bwawe azaguhindura. Ubumenyi tumenya kuri Kristo ni ubumenyi buduhindura. Nawe utaramumenya, ndagushishikariza kumenya Kristo, hanyuma ubumenyi umumenyeho bukaguhindura, ugasa n'aba Kristo nyine. Imana yo mu ijuru
ibaho umugisha. Shalom.